Iyi ni Best Fashion Design TV. Uzajya uhasanga moderi z'amoko atandukanye, uburyo bwose bwo kudodeshamo umwenda, waba uwo mu itisi, waba uw'igitenge, imyenda y'ibirori, imyenda yo kurimbana bisanzwe, imyenda y'abanyeshuri n'ibindi byinshi cyane bijyanye n'imideri yo kwambara. Aha rero niho tuzajya tubikurikirira. Izi ni ikanzu ushobora gukura mu matisi cyangwa ukazikura mu bitenge. Ni ikanzu wakwambara mu gihe cy'ubushyuhe, dore ko ari ikanzu itari nini cyane. Iyi nayo wayivana no mu gitenge nubwo ubona iri mu itisi, kandi ni agakanzu keza cyane. Aka kandi ushobora kugakuraho na moderi y'iribaya. Nguko uko niko ufata imoderi y'ikanzu, ukayivanaho igice cyo hejuru, ukagikoramo agashati k'iribaya. Izi nazo ni ikanzu, bitewe n'umuntu uzambaye zigaragara neza iyo wahisemo moderi nziza. Iyi ni moderi nayo wakwambara ukayikoresha uri kumwe n'umugabo mujyana. Iyi kanzu wayikura mu gitenge ndetse wayikura no mu itisi iyo ari yo yose. Iyo kanzu ni nziza. Iyi ni ikanzu nanone ushobora gukura mu gitenge cya deta cyangwa se ukayikura mu matisi abiri atandukanye cyangwa atatu, bitewe n'uko ubishaka. Washyiraho na tisi dentelle nabwo ukayihindura. Izi kanzu nazo wazikura mu bitenge, ushobora no kuzikura mu matisi, bikaba byiza uzivanze. Aka ni akajipo ushobora gushakira akandi kantu ko hejuru ukabyambarana nako wakadodesheje, ni keza cyane. Iyi ni ikanzu ikoze mu gatenge. Urabona ko hariya hejuru wagira ngo ni moderi yindi, nyamara ni amabara y'igitenge. Iyi ni style nziza nanone abantu bashobora gukoresha mu gihe cyo kujya mu murenge, bikaryoha rwose. Iyi nayo ni itisi ikoze mu gitenge, nyamara bayambaranye n'akandi gakote hejuru nako. Ikindi kandi nanone kuri Fashion Design ushobora kutwandikira muri comment cyangwa ukatwandikira kuri nomero za telefone, maze ubundi kuri WhatsApp tukagufasha kubona ibyo wifuza. Ushobora kutubaza moderi wakoresha ibirori, ushobora kutubaza moderi wakoresha muri gahunda zitandukanye, ushobora no kutwandikira udusaba ko twagushyiraho moderi zimeze ukuntu runaka mu byo wifuza, tukabigukorera. Izi moderi zizakomeza kujya zikunyuraho: imyenda isanzwe y'abasaza, y'abantu bakiri batoya, y'ibirori, imyenda yo gusohokana n'ibindi bitandukanye. Murabona ko rero moderi kuri Fashion Design TV uzakomeza kujya uzibona. Nomero zacu rero reka nzibabwire, ni 0788542569. Iyo nomero iba no kuri WhatsApp, nawe watwandikira ubundi ukatuvugisha, ubundi tugakomeza tukambara neza tukaberwa tunyuze kuri Fashion Design TV. Best Fashion Design TV ni iyawe. Reka rero dukomeze dukurikire, kandi mujye mutubwira niba ibyo twabazaniye ari byiza. Ako gatisi urabona ko ari keza cyane, uramutse ukoresheje tisi cyangwa igitenge ukavanga na kariya katisi kariho k'umweru, biba byiza cyane. Izi moderi zose twazigukorera, uramutse ubishatse twazigukorera tukazikugezaho, ndetse ushobora no kuzireba nawe ukajya kuzidodesha ahandi. Kuri Best Fashion Design tuzakomeza kubafasha mu buryo nk'ubwo ngubwo. Reka dukomeze twikurikirire izo moderi, maze ubundi duhitemo izo dushaka. Urakoze cyane.